izi predatse ngo nizo ya ya murongoje ngari ku mugabo ntiyarangiza ngo kubera nta bushake ngo yabonaga afite uwo munsi umukobwa aramuca 50,000 kubera ko yabonye yambaye ubufenure yareba ari amatako agatwaro ngo ubufenure yoze yabo ubufenure buri abuntu bugera mu nyose Nana midasanzwe yemwe nta nibirori byabaye byatuma abaturage bangana gutya bafunga umuhanda nta n'inama y'abacuruzi yabereye imbere y'aya maduka ngo byibura babe barimo gukora inama yateza imbere ibikorwa byabo ahubwo ikiranga hano umukobwa barimo guha inkwenene wanze gusohoka muri rimwe mu maduka akorera muri uyu murenge wa Kimisagara uvuga ko ngo yaraye araranye n'umugabo ucururiza muri iri duka ngo bwacya aho kugira ngo amuhe amafaranga ngahubwo akamuha amata ngari bamwe mu baturage twasanze aha umva uko barimo kubivuga dore ko banavuga ko ibikorwa nk'ibi by'urukoza soni ariyo ntandaro yo kuba amapfa azengereje rubanda ngo imvura itakigwa biriya bintu ndabona atari umuco kuko tekereza amujyanye mu nzacururiza ahacururiza umukobwa agomba kumwituniraho akamuca yashatse ubundi niyabireka buriya nta mugore afite Niko n'umukobwa aravuga ngo byanze ntago umugabo ubushake bwabonetse. Ni Imana yamuhanye kubera amakosa yakoraga. None se ubundi Imana ireba amafuti. Yabonye ari mu mafuti ishaka kumuha igihano. Uyu ngo yishyurira ubusari nta nibyo yakoze. Agomba kwishyurira amafuti ye ni ukwishyurira amafuti ntabwo ari ukwishyura ibyo yakoze yego gaseta yamwamburiye ubusa akajya imbere ye mu nzu ye iwe buriya niyo babikorera ku musozi ntabwo yamwituniragaho akajya mu kigunda n'ubundi ababa biyandaritse ahubwo biriya bintu bari bakwiye kubica ibi bisigirije yasoma abagabo abagabo bakwiye kwisubiraho buriya se yaguraga iki 50,000 ingahe byose afite umugore umukobwa aramuca 50,000 kubera ko yabonye yambaye ubufenure yareba ari amatako agatwaro yabo ubufenure buriya buntu bugera mu nyo se buriya buntu bugera mu nyo bugera mu kibuno yarebye amubonye mu maguru ati ntago nahatangwa ati sosi ni ati kandi ntakamenye yuko buriya hari n'igihe ashobora no kumwegera kuriya agasaga agakuramo niyo sida akayishyira umugore we umuryango ukangirika kandi azize amakosa none dore isi yose irabose reba abantu bamurebye barenga 5,000 ari we wabihaye n'uyu mukobwa ruri abandi utamwibagiwe ariko rero nuriya erega uriya mukobwa nawe ni inkora maraso mbese tekereza aragiye niba basezeranye ko atakira yenda yo yamuhaye imbere akigenda ayo mata se yo yayaguraga iki abana be buriya bari bayanyoye nta bana yari afite yaba yayashyira abana be bakayanywa ntaje kuyagura indaya kandi afisize umugore kureba yuko yabonye mu mata ko ye gusa akajya kwemera 50,000 ni umuco mubi rwose ni umuco mubi abagabo bakwiye kwisubiraho ibi ngibi nibyo bitugiraho ingaruka z'ibyaha hanyuma bigatuma badufungira imigisha n'imvura dore twarayibuze tugiye kwicwa n'amapfa kubera ibyaha byabo ahubwo abantu nibiyeze bihane uyu mukobwa ariko ngo uyu mugabo aravuga ngo ntago ngo ubushake bwaje ngo nubwo uyu mukobwa ari kwishyuza ngo ubushake bwanze ubundi se ndashaka kubaza uwo mukobwa arishyuza ni umucuruzi ngo tumenye ko yicuruza ahubwo abo ngabo bajye nibafatwa bajye bahanwa nk'amategeko babahane kuko batuma n'abana bacu babona izo ngeso akaba arizo bajyamo bajye babahana bihanukiriye wumva leta yabikoraho iki numva leta ukuntu yabikoraho baramutse bafashe umugore wagiye gusambana kuko abagore bamwe baba bataye n'abagabo babo
bakagenda bakajya gusambana bakaramuka bamufashe nabo bajya bamuhana by'intanga rugero kugira ngo nabandi bagore bose bubake ingo zabo neza ingo zikomere nakoze cyane kubagabo rero wivuga abagore gusa kuko no kubagabo nuko umugabo nawe ugenda akajya gusambana kandi hari amarira muri izo nda y'abana be babuze minerivare aho umugore yaburaye yirirwa arira abagabo nabo ni babafatira mu cyaha cy'ubusambanyi bubi nk'ibi ngibi isi kababona batu hari ukuntu bumvikana bagaceceka ariko nabo bajye babahana by'intanga rugero nta kindi turimo kuzira turazira ibyaha byacu niyo mafoto turi kubona izuba ryavuye ritavora irakuba ikagenda kubera mabi babamo abantu ugasanga barasambanye iminja hari ikindi kizanye amapfa giteye aya mapfa ngaho abantu nibihane bigeze urebe yuko bitagenda neza tukongera tukarya umusaruro mwiza abanyarwanda tujye twiha agaciro basigaye barongorana ku gasozi nk'imbwa bajya kurongorana ku gasozi nk'imbwa niko bimeze abantu nibihane biyeze bihane none se ubu si ku gasozi ubu se twari kumwe nabo ariko bigeze ku gasozi nyishyura arakwishyura iki ujya kugenda hari uwo wabibwiye ko atanga abagabo aratanga abagabo biki kuko yari afite prudence zigaragaza ko ngo umugabo yashatse kugira icyo akora ariko biranashoboka ko amubeshyera ahubwo akaba yamubonyeho ayo mafaranga nabo basigaye bafite imitwe babona bafite amafaranga akakwitunira akavuga ati wakoze ibi kandi wenda atanabikoze nabo ni abanyamitwe niko papa meze bite umugabo ariko ngo nubwo bari kumwishyuza ngo ubushake bwawe naye magenzi nsanga birangiye magenzi nsanga birangiye ariko mu by'ukuri n'amahano rwose ikibabaje ni uko wasanga ari n'umugabo wenda ufite urugo wasize umugore mu rugo wagiyemo ibyo ngibyo niyo mpamvu barasebye umuryango nyarwanda ibintu nk'ibyo rwose barasebye umuryango nyarwanda ntago iba ari umuco ubundi w'abanyarwanda ntago ari umuco ariko umukobwa aravuga ati ntaki ngo kanze guhaguruka na nyir'ubwite arabivuga mu by'ukuri wenda niba ari uko byagenze umugabo akajya kubikora bikanga yewe nubwo ibyo bintu ntajya mbikora yagombaga nyine kumwishyura njyewe niko mbyumva ariko nimba wenda umukobwa yamwemereye bihanyuma umugabo bikanga wenda yagombaga kumwishyura ntabwo ikosa wenda ari ry'umukobwa gusa ntabwo ari byo ntabwo umuntu ntabwo nagira inama abantu yo gukora ibyo ntabwo ari umuco nyarwanda ibyo ngibyo ni amahano nk'uko uyu mukecuru abivuze ntiwamenya n'ibibazo duhura nabyo byo kubura imvura n'ibiki ko atari aya mahano yose abitera ibintu nk'ibyo izi puridansi ngo nizo yamurongoje ngo ari ku mugabo ntiyarangiza ngo kubera nta bushake ngo yabonaga afite uwo munsi ariko mu bigaragara ko izi puridansi yabikoze n'ubundi bavuganye n'uyu mukobwa ntago amubeshyera bavuganye kubera dore n'ibimenyetso birahari bigaragara ko yabonanye n'uyu mugabo yamurebeye ubwambure no kubireba byonyine nubwo atarangije yakamwishyuye kubera bavuganye baraziranye bigaragare ko ibimenyetso bigaragara ko yabikoze umugabo yabonanye n'uyu mukobwa ubu uyu mugabo ntahita asenya urugo rwe ararusenya ko n'ubundi yarangije kurusenya kuko mu buryo bigaragara yarangije kurusenya n'ubundi n'akamenyero yabikoraga yacaga umugabo umugore w'inyuma n'ubundi biragaragara ku ruhande rw'uyu mukobwa nawe ubwe avuga ko uyu mugabo koko bararanye ngo ariko inshuro zose yagerageje gushaka gukora imirimo y'abubatsi ngo ntabwo byigeze bikunda ngo kubere yuko ikijyanye n'umurego ku bushake bw'umugabo cyabuze ikibazo nyirizina cyabaye twazanyemo hano turicara tuganira twara abantu babiri n'undi muhungu witwa kazunga aje yarayambaye amarinete ahita agenda ageze arambwira ngo ko numva ameze nabi byagenda gute ndamubwira se si umuntu mukuru arambwira ndi umuntu mukuru kuba tutagorana kuko uri umuntu mukuru njye ntabwo njya nshyira ibiciro sinanabishobora sibyo
none arambira ngo ninange konake yayimaye ingenyereza umuhungu twari kumwe ajya gufunga imodoka arambira ngo nari bimuhungu tumureke yicare mu hano twe tujye hari hepfo ariyo matoro twagiyeyo turagerageza ubwa mbere biranga umusaza arabyanga nyine byanga yanga gusuka nimba sinzi ikibazo yari afite aragaruka arambara agaruka hano dusubirayo ubwa kabiri nabwo biranga sibyo yahaguruka byose ndabifite hano none ndamubwira ati rero arabyemera ko byanze arazana navuga ati ntago yarazi ko imbwa zibaho niko yivugiye sibyo ndamubwira ati naribi murumuna wanjye na musaza wanjye bansuye sibyo reka mbonera ati ibacyura uyu munsi nta kibazo birangira arabyanga paka arabyanga ndamubwira se basa abana wanjye uyu munsi bari burya iki ngo nibashaka barya umuriro none icyo kintu cyane umujinya ndavuga ati nanjye ndicara hano ngo nubwo yagerageje izi nshuro ebyiri zose ariko ubushake bukanga nibyo ahera avuga ko ngo yamukinishije yakagombye kumuha amafaranga 50,000 nk'imperekeza akigendera ngo nimba yagerageje yanyinishije yakiniyeho nyine biranga nese yabigerageje nuvuga ngo yari yambaye prisi kavamo akagerageza akanyinira hano hari mikizi ankomerekeje namereza amafaranga njye ngiye gutunga abana banjye nese reka nkubwire njye kumbwira ngo afite umugore n'abana be ngo namereza 50,000 nigendere angahe na 50,000 njye nigendere yaneza abantu nta nubwo ari nabyari kugera sibyo uyu mugabo wirinze ko amajwi yashyirwa ahagaragara kuko inzego z'umutekano zari zamaze kumuta muri yombi wavuga ko ngo ibi ngibi ari umutego yatezwe n'abacuruzi bagenzi be bamugirira ishyari ngo naho ku busanzwe ngo igikorwa cy'abubatsi ngo ngasanzwe abibasha ibyo avuga ko ibari ukumuharabika no kumushakiraho indonke bamwe mu baturage mu matamatama bavuga ko abakobwa muri iyi minsi ngo atari shyashya bashobora kukugerekaho urusyo bagamije kugushakaho indonke ibyo basaba ko inzego zitandukanye zakagombye guhagurukira iki kibazo BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.